yibanga anamwotsa nka burushe arangije atangira kotsa afata umutwe afata ubugabo ubundi aratangira atangira kwirira nkurya mushikake atabwa muri yombi ninzego z'umutekano tunashimira cyane nubwo ari amakuru nyuma nageze kumva bavuga ngo shora gusanga afite ikibazo cyo mu mutwe ubwo turi kumwe n'abaganga n'abaforomo n'abaforomo kandi nabyo baraza kubiduka baze no kudufasha umuntu nk'uyu abameze gute nta kibazo cyo mu mutwe abafite icyo kivoho hari wahise ujya kumuyumbu kumuyumbu nanone ya amakuru naje kumuyumbu amakuru naje kumenya ya muyumbu rero arese kumuyumbu kumuyumbu niho baje bafata abantu barabazirika ego barangije barabanje bicaho mu pastor ubundi pastor bamuteye cyuma ubukuntu ngo byagenze abandi batwara ubukuntu ngo byagenze kuko n'abaturage baravuga ngo bakimara kwica pastor bamutera guyibyuma ngo baravuze ngo ubwo uwo twashakaga tumuhorahoje twigendere ngabandi ni mubare abaturage babyumva bigara eh bari babaziritse ego bigaragara cyuko hari uwo bari bafite target yo kuba bakwica none nimba dufite iki kibazo cyo kuba umuntu agirwa intumbero bakaza bakiyambara ishusho y'indego z'umutekano bakazimisha abaturage amatara bakica umuntu bakagenda icyo ni kibazo naje kumenya ko bari baje target bafite ari wo kwica Theophile bari kwica Theophile nyirikari yakabari noneho Theophile yinjiye abana bari bari mu kubaboha aryama hasi muri kontwari babagize bana yo kubera ko batari bazi bari bazi zina ariko batari bazi sura bati Theo ninde pastor waruje kwigurira fantati ninjiwe nawe yitwa Theose we yitwa Theoneste wo baje kwica Theophile noneho barakina babaza Theo babaza Theo babaje Theo pastor ahita bigitambo abaye igitambo Theophile abigitambo Pastor Theophile undari Theoneste uwo bari baje kwica ari Theophile noneho Pastor Theoneste Theo Pastor ari Theoneste urumva imana mwakire gusa ibi bintu bikurikiranwe kuko byanze bikunze hari kiba kiri inyuma y'ibi ngibi nta nubwo ariwe gusa rero nta garuwo gusa ya ibyo aho ni Rwamagana ku munsi wa mbere byabenye nyakariro bita biba ku murenge wabo byegeranye hano ku muyumbu uwo munsi ni mugoroba ni uwo munsi mugoroba cyangwa ari bukeye irwama ngoma mu karere ka ngoma habone ku murambo w'umubyeyi umudamu bishe ibyo byabereye kimwe na ku muyumbu umutwe urabura na n'ubu mutwe warabuze ariko mbwira ubugome butuma wica umuntu gutyo warangiza ugakerera ijosi ugatwara umutwe Celestin ibyo birarangiye ntabwo byaciye kabiri umwe bateye cyuma ni kirehe kirehe agiye kwiba igitoki bamutera icyuma nawe ngira ngo yarapfuye abandi bakomerekeje igatsibo muri iki cyumweru tujuru ndibaza urabona hano ya hafi ya kiziguro hari hafi ya rwaza rwo gitima ngira ngo wenda reka tubikubere hamwe twibaze impamvu ubugizi bwa nabi burimo kwiyongera muri iriya area reka nkoreka raterwa niki reka nkoreka nundi nanone utaravuzwe ejo bundi ndi gatsibo na ringiye kwanyura mbona bunyire yo ngira ngo nyure ahantu bitanyamirama hafi yaho bita mu gasura hafi ya mudane ndaharewe hariya naho bishe umukecuru ku wa mbere na amakuru atarageze mu itangazamakuru ayo makuru namenye ndimva kiziguro nshaka kujya umpanyure ku wa kane yo komantere nayibonye kuri Facebook kuri page yanjye kuko ngo umuntu ntiyamenyekanye ariko hishwe nanone umukecuru nabo nsanze ngira ngo ni mu rugo nkuko babitubwiraga bamwicira hari hafi ya mudane noneho iyi saga izihura n'ubundi bugome twite tuburize rya no hino mu burasirazuba uri radasone wagira ngo afite nyabingi uri wibyidarapo arangije kwibidarapo ajya kuri gurisha ibihumbi 10 ku mucuruzi kugira ngo umucuruzi biramutera ibironda ngo arabona mu ngo inyungu nyamara abasenga musenge abafite amakorani mu zirambike ibiganza nimba ari abazimu batwinjiriye ntazaho bava nimba ari ukubaraguriza twibutse babine go bya kajumba simbizi ibintu bitanu utagomba gukinisha eh ntuzakinisha uko tujya tuvuga abakatolika murabizi nkuko tuvuga ngo na roho yawe yose n'umutima n'ubwenge bwawe bwose iyo bakubaza ngo yemera Yesu Kristo umwana w'Imana tudamwemera n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose na roho yawe yose n'umutima wawe wose cyambere uzubahe kandi wumve nyakuwa perezida wa Repubulika ntuzamukinisha ntabwo akinishwa ibyo kugira ibintu bitaru mu gihugu wenda uzakinisha ibindi byo uzabyihorere hari nyakubahwa ujye ubireba utaruke perezida wa Repubulika itegeko nshinga n'andi mategeko itegeko nshinga n'andi nushaka ubwo nuzajya gusunutsa utuzuru ubwo n'andi mategeko ashingiye ariko itegeko nshinga
Bibiliya buriya nubwo ari ijambo ry'Imana rikomeye. Yego. Ushobora kugenda ukayikinisha Imana yizakubambira ahuriraho ntazi. Ariko handi dufite amategeko azakwibambira ukwayo. Itegeko nshinga. Yego. Ikirangantego cya Repubulika. Ibendera ry'igihugu. Ukiri ku ibendera ry'igihugu. Reka tuvuge ikintu n'ikirangantego cya Repubulika. Ukiri ku ibendera ry'igihugu. Niyo mpamvu nibajije kuri bari abantu b'Imusanze. Bambaye imyenda y'igihugu. Hiyongereho na n'idrapo ry'igihugu. Ukubiza abaturage ku manywa y'ihangu ubambitse umurenge w'akagari nabo babadaso. He. Bariye se buriya hari umuntu nabajeje ubundi. Sige mbona abantu barira mu bibazo. Dukore projet. He. Kwishingira sendika y'abafite ibibazo byo mu mutwe. Wenda bari abantu tuzadukora tuzatubanza tubajyanisha indira. Nsubira gitifu umurenge ni muzima. Buriya kandi afungwe bamusubiza mu mwanya. Mura wasubiza daso hariya imbere abaturage bari abantu reka wawo mugabo we wagira ngo hari abantu bameze nk'abafite abazimu Celestin iki cyumweru ari ibindi byabaye Musanze nacyo kidasanzwe ntabwo uziko baragiye bajya ku mubyeyi wacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda baraza bashinga umusaraba iwe ubundi baraje bakora ibintu bibi cyane mu rugo iwe bagenda bafata ibyuma batera mu nsina ze ubundi bashinga umusaraba mbere y'umuryango umugabo ari mu butumwa bw'amahoro ejo bundi muri iki cyumweru nabyo ibyo se ntibihuye na bya bindi byabereye hano muri Gasabo Kinyinya by'umuturage baherutse gutwikira bakana ngo bakamwandikira ko nyuma y'iminsi 7 bagomba kuba bamwishe noneho ibintu by'amataragite ni ibintu sinzi ukanya gato uziko rutu nari mugiye mu ntahari gatoya sinzi nibona babwiye nyaruguru nyaruguru ntuzi se uwishe nyina wishe nyina bakamufata ari kunywa maraso ye none ugeti ngiye no kunywa maraso ye ntabwo uzishe nyina akavuga ngo yari niba ngo yari yabirose ngo nijwe ryaje none ni wamukobwa wishe nyina wamukobwa wishe nyina ngo we yari yabihanuriwe kagomba kwica nyina ngo kugira ngo abone amahoro ngiye ngiye izuri rya satani ryamanukiye kibeho ku butaka butaka ngiye nakubwenga bafite bibiliya abafite amashapure abafite korohani musengere umuzimu urimo umuzimu cyane tokesha ahubwo basengera umuzimu ukurweho kuko nyamuneka turugarijwe Celeste ibi bintu ndimo kukubwira birabaje cyane reka tubone aho gusuza abadukurikiye muhire aho mugashyuje nizere kumeze neza cyane dusuze n'umuryango wa cyanza yeranita hari inyamata baba badukurikiye ariko amakuru cyo Bosco na hari Bosco Kavese n'ukurikiye ngo komera cyane umuntu uhurize ngo yemera Liliane Liliane yaje agaterivisi yemera Liliane radoko Liliane no semona ariko se mugani buriya waterere ivu umukobwa Celeste koko bora amahano ibijya gucika ibijya gucika ko bica marenga umuntu w'umugabo kubona yakubisa amavi hasi ngatereye umugobwa ivi umugize kigirwa mana cyawe koko bushihe ne mu mpeshi ni usanga kumavi yarakobotse rika twitabe telefone nk'ebyiri tugaruke tuje kwakira abaforomo n'ababyaza turabitegura nabo bageza nabo twihanganire gato cyane tugiye gutangira tubakire tuganire kuri byinshi bitandukanye muratubwira ariko se tugarureba n'umwanzuro wafatwa kugira ngo ubwicanyi burimo kubera hagati mu gihugu bwabasha guhosha yego gabanya volume ya televiziyo yawe kuko ntago twabasha kumvikana muri uru rusaku yego tubwire mu majyepfo y'u Rwanda yego hari na mudugudu wibye ibiti ibiti bya leta hariya mu butansinda bwa Kigoma nakubwiye ngo bamwe muri bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bafite umuzimu wabateye tutazi uwo ari we ni umuzimu mubona hakorwa iki ni ibibazo yewe reka tugushimire urakoze cyane urakoze cyane papire kadusoreza hano reka ubundi njye navuze ko bariya bakoze kiriya gikorwa ni igikorwa cy'ububwa ntago natinya kubivugira hano ububwa
bakagombye kujya kuburanishirizwa mu ruhame imbere y'abaturage aho bakoreye biriye ari amabara kugira ngo nabandi bayobozi badafite barebereho kubera ko sicyo cy'ambere sibwo bwa mbere ibintu bibaye uri buku mudaso wigeze gukubita umuturage amukandagiye ku ijosi ifotiga kwira kwirara za kimisagara n'yandi n'yandi ni byinshi reka mugatsata umwe wari umunyerondo ejo bundi twakoze inkuru wirirwa afata umugore we yahinduye nk'ingoma y'abaporoso nawe twasanze agiye kumwica ngo bakanga kumugira icyo bamutwara ngo kubera yuko yakoreye umurenge usanga kenshi kese nkizo byaragarutwe nanyo kwa president wa republika aravuga ati iyi miyoborere idahana bayobozi ibyo bintu murabibona ntimubibona okay nibazima witagira so reka tukiriza ngaha oya ntabwo tujye ufata akaruko gato akaruko dutumikira abafatanye bikorwa abantu tuze turebe no ntibibazo biri kuvugwa mu buvuzi mu baganga gute udaha gaciro umuforomo umubyaza n'akazi bakora tekereza umuntu guhuruhinja ukaruzana ukarushyira kuri isi ya rurema ejeje bundi akaba ari kuri izi mikora bw'irisi akabyara neza umubyeyi akitabwaho hari umuntu wabigize mu ruhare kuba turimo tuvugana amagambo angana gutya kera tutarabashaga no kurira dutegereje badukubita gaki kubera abaforomo kubera ababyaza kubera iki imibereho y'ababyaza n'abaforomo idahabwa agaciro kubera iki tukibona ba mwarimu bakitwa bagakweto ereka bura naba foromo nabyaza na ejo bundi bazari bagakwita usibye kwihagararaho muri kagashara kabo gake bakiyitaho ariko ntaga ariko bakagwa kuki bahabwa gaciro ariko bongererwe reka mukanya tuze tubyinjye muri birebe ntagwaho umuntu amafaranga y'intica ntikize atanagura igitunguru nurangiza muri iki gihe cyaro kudawuni wiyankuru se wayikoze batekereza gufata urugendo rwa rindira imodoka bishyuzwa 400 ku munsi ibi ni ibiki mukanya gato turagaruka Florentine yagize hari byo nibaza ngo umutwandi ni deputy wa ICG muri Stecoma yo chaka kuseka mu Stecoma niba rija muri yagusekeje no mwaka Stecoma na RNM yo RNM uyu mukanya gato turagaruka turi za rutembagara cyane ni gitembagara andre gitembagara gitembagara ukomere cyane nizere ko okay Trezor dufashe dufata kandi tubikira abafatanye bikorwa bacu tugaruke mu kanya twakira urugaga rw'abaforomo n'ababyaza turebe bano banino nta bibazo byo mutwe babafite cyane rwose Ura nabawe mugasaba namusangira mwahusha amahitamo y'icyo muwa nawe nkwitiyemo inzoga zengo n'uruganda rwa ingufu generwe mitete ngaho nimuze gusabane dusangire ibinyobwa bitandukanye bigizwe n'inzoga zo mu bwoko bwa jini zengerwa hano mu rw'imisozi igihumbi inzoga zengwa n'uruganda ingufu generwe mitete ziboneka hirya no hino mu gihugu mu marimantasiyo mu masoko bare na resitora ndetse no mu mahoteli dore ko bamaze kumenya bakanasobanukirwa ubwiza bw'inzoga za ingufu jini limited bazirahira amahitamo yanjye ni ibinyobwa by'uruganda ingufu jini limited kabo whisky labiat gin ingufu imara inyota new house yose ni mu ruganda ingufu nyine nawe sabana nabawe ubifashijwemo na likeri zikorerwa iwacu Rwanda zengwa n'uruganda rwa ingufu jini limited ufite bare hotel ndetse na resitora ntugende utaranguye inzoga zengwa n'uruganda ingufu jini limited telefone ni 078 30 29 52 ingufu jini limited igisubizo cy'inzozi zawe Twanyomba Samadative nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwandakazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus Nitwa Habimana Mignonne Mariette nkabansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha Nitwa Kishaka Denise namuraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo Nitwa Ntavugije Viviane turifuza ko
abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Urwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Nitadidasi. Corona cyangwa COVID-19 iriho, indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, ntibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU.